Tuba twanze no kubakwa imbere y'aba bana, tukaguha icyubahiro ukwiye. Muyobozi, ibintu byo kwigura bizi biraruhanyije. Yakomeje kubikomozaho, hari imyaka ugeramo. Wize nabi kubera ko utakazi wari. Nyine icyo avuga, hari imyaka ugeramo ntufate. Ni izina ry'Imana, ngiye nkubwiza ukuri. Nakubwiye ngo iyo myaka nimba Ariko murigezemo. mumfashije uriya mwarimu wa biology w'ikibuno mwamuhindura, biri mu bituma ntafata. Bivuze ngo mwarimu aba ari kwandika, nawe uri kureba. Kiba kizunguza, kiba kizunguza. Nyine mwarimu yandika ku kibaho, nawe uri kureba mu kibuno. Uzaza n'uriya usa n'uw'ikinyarwanda, uriya mubi cyane. Nibura Wowe ureba Uriya wa nyiramatara. Uyareba ikibuno, wowe ureba. Uriya noneho wigisha kompiyuta, mbega ubu. None se muyobozi, urumva ibintu Kawe bakuzanyemo? wigisha tsino ruhande. Urayinga muri Dore sisiteme. uyu nguyu acuruza amarangi hariya mu mujyi. Tureke Njyewe dore njyewe nkora mu kina. Banza wumve, nagomba ko aba bana bakeneye ibintu by'ibanze, abigishe kuvanga amarangi. Je nabigisha. Nanjye mbi ahubwo aduha akazi ko Tuve kwigisha. ku ishuri. Ninganyereka icyemeza ko ubizi none. Rizana. Uzaza- Icyo nicyo Zara kikugo. ndivange. Ndizane mu bikisi, ahubwo icyemeza kuri izi iga ubiherere ku Kandi buzima. nuko wagize Imana ukaba umuyobozi, Wakorogeye nawe mu ushobora ishuri kuba si. utarize. Umva rero mbabwire, umva mbabwire. Umukozi. Banza unege amatwi, Nyakisoni na Nyamwiza. Ibyo mwigira byose, ishuri muzaryiga mwasibira nishaka iz'imyaka 20. Naho mukorera, Ubu uratekereza umva ikigiye aho gukurikiraho. Yoba Naho atarapfa. mukorera, ndaje njye kuhafungisha. Noneho rero ikindi kintu, Nyamwiza, ngenda ngira ngo tugende dufate nk'icyana kimwe. Hari icyana kimaze igihe kinkora ubushora, ndakibwira kinkopeze ngo wapi, ngo ujye wigira ibyawe. Icyo cyana nagira ngo tugende tukivune nk'akaguru cyangwa akaboko. Akaguru noneho kararemereye, turamuvuna, tumute ngaha, tumucobo, biraba biranga. Icyobo ntabwo tukimutamo, wowe turamuvuna bahita batwiruka. Umubyeyi naza. Ubu urumva umubyeyi akizi, sibyo? Kugira ngo ubone ko nta n'imbabazi, ngenda ahita mukubita urushyi rwiza rwiza, sibyo? Noneho ninjye mukubita urushyi mu gihe kibitekerezo, nawe urahita uhindura ukundi. Ikindi kintu nshaka, uriya mubyeyi ni akantu ka discipline na gato turi gushyira kugira ngo no kutwirukana bite. Byihuse. Ariko wumvisha akantu ashyizemo keza, aratwirukana Aratwirukana. nta n'ikindi Kandi kigo ngo twaziga. Kandi Imana yadusubije amasengesho y'abana. N'umubyeyi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.